dushimire bano bari bacubanye mukora mu nganda arifuza ngo duhuze ibiganza tubashimire bose yego murabanga muri byose rero ntabwo dufite abari gusa dufite n'intore zacu Gihanga nazo yarazihanze maze ibitugu bya mukuru nawe arazitoza ndagira ngo rero munyemerere nakire izo ntore n'ubushongore n'ubukaka n'ibyishimo n'akanyamuneza ku maso zize nazo zikomeze zidususurutsa ariko disi niba wizihiwe jya uvuga wiripana nyaboneka tuyibwami
kuvuga mu kanya bitugu bya mukuru ashobora nawe kukugabira. Ndagira ngo rero munyemerere tuzihereze ikaze twakire izo ntore zacu. Murakoze. Yego, nanoshe. Ubutwari bw'ingabo zacu ndetse n'umusaruro twagezeho ibigega byaruzuye ariko nta byishimo mufite habaye iki ntabwo ari ibigwari twarabatumye barashyiraho barabiturukira rero munyemerere mutagira ngo nayanjye dore ko ngira amagambo menshi munyemerere twakire umugaba w'ingabo umukuru w'izo ngabo maze aza tumurikire ubwo butwari bagezeho mutagira ngo nayanjye indahirwa rwose ndarengana munyemerere tumwakire n'ubushongore bw'ubukaka niwe wari uyoboye izo ngabo munyemerere tumwakire rero aza tubwire iby'ubwo butwari bagezeho Mwidiki nyiricyubahiro twebwe nk'uko mwabidusize mu biganza tuyoboye urugamba 15 Nzeri twateye Bukavu tumanuka Goma twatsinze ibishaho 25 ibyo bishaho twatuje kubimurika ndetse muduhe ishimwe Mwidiki
ndi kumwe na Rukara rwa Mitsi, reka musabe atanga icyubahiro. Mugaba wa byose turagushimiye. Yego sha, muri abagabo cyane. Iyo muri abagabo cyane ndabashimira nanjye. Iyo watsinze ugomba kugabirwa. Kandi muri intore sha. Rukara rwa Mitsi rero ndamugabiye. Karame databuja, urakoze. Ndakugabiye cyane. Izi masisi zose bazigwereze n'izawe. Ndashimye databuja. Cyane ko nawe umugaba w'ingabo wayoboye neza urugamba urarutwara. Izihuye zose n'ibibanza babiguhe. Ngaho mugende ndabagabiye. barakoze cyane. Ubu ngubu nta muri bwongere kundenganya. Uzi kubabeshya ndahirwa n'igibeshya. Reka reka. Rero umwami wacu, umutware wacu, nyirigira bitugu bya mukuru agabiye ingabo zacu, azihaye inka. Kandi ingabo zacu ntago zigira umururumba, ntago ari inkende nini cyane ngo zakikubira. Bivuze ko buri ngabo yose yagiye ku rugamba, bitugu bya mukuru ayigabiye inka. Rero ndagira ngo tugikomeje gutarama mu nyemerere twakire ndetse tunatumire nyamukora mu nganzo wacu, umwari wacu, yegera imbere izi nka bitugu bya mukuru agabye, azihe imivugo, turazivugira nazo, azihe imivugo ndetse azihe n'amazina. Izo nka ntabwo zitwa iz'ubutwari gusa, ahubwo nazo zigira amazina yazo. Ndagira uwo mu nyemerere tumwakire umwari wacu yegera imbere azazihereze ayo mazina. Zacu zirimo ingabo n'ingabuka. Ingabo we! Icyama inka cyamenderaga none icyama kubona bihogo nahora kwiri. Ingabo we! Ingabo yanze abatugira batongana ngo ntibaturane. Ingabo yanze urugo ruvuga umugore ngo mu gitondo rwavuga umuhoro. Ingabo we! Yahore. Uzazi wacu rero ngabo yica abagome ikaramira abagabo ikaremereza n'abari mu ruhimbi. Ingabo we! Nyabara neza ntunyabageze nyabariya mukingi nigiriye ku mukingo wa Nyaruguru. Ingabo we! Ndavuga ngo abayi wacu yarayikandagiye Nyabisindu amabuye araturikana. Yarayigeze Nyabugogo ubugondo burayisanga. Ingabo we! Nkundira kuvuga ngabo yanze kuryamira ikibero ngo abakecuru bo mu bega batayirebera ikimega igasangura. Ingabo we! Iyo muzacu yitwa intahanashyaka. Ingabo we! Ikundira ko ifite ibizuru bishabaye umuyonga ikagira ibinwa bibasha urugumiro. Ingabo we! Ingabo we! Ingabo we! Uzazi wacu urebe ngabo iramira abana ikarenganira abanyina ikabunganira. Ingabo we! Rudahumira rwandirimba ingabo n'ingaji turazigira nkundi mamagazi y'abahamagaza ingoma ikitaba n'ingoga. Ingabo we! Ingabo we! Uzazi wacu rero ngabo irarisha imbaga zihiga n'amakenga. Ingabo we! Dore ngiyi inyange zayaritse ku mabondo. Ingabo we! Data dawe nanjye ndi mu bari bashimye, navugaga izo
mu zacu z'iwacu zirimo ingabo n'inkubuka nyemerera niba bigukundira nagirwa umugisha nawe sigikamba mu ruhanga maze nanjye njye mpamvu zacu zo twagaruka. yego kandi nawe ujye mu bandi. Hati yawe data rero mbonye havuyemo umushumba havuyemo umutaramyi nkanjye ntajya ngutahira namukunze izo bagabye nabonye zisa nk'izacu nabonye nazisarika zirimo ndetse nta n'izirwaye zari zirimo. yawe data rero ntajya nje kuvuga amazina n'amahamba yazo kandi baravuga ngo kuvuga inka ni ukwibanza kutibanza bitera amazinda nkemerera mbanze mwibwira ntabwo ndi nk'abandi bivuga ngo ndi ibipiripiri ndi ibipine by'imodoka ahubwo ndi umuhungu w'iricyayi rudana ngo nkabadwita biragura rukomeye ndi umuhungu witwaye naguze mu bikomeza manuka bihaba bavuga ngo ndi ubwoko dutaramira dana bane mbanutse navuga ngo ngomba kuzivuga amazina yawe data rero reka mvuga amazina yazo n'amahamba. Nkundira ngabo imwe yanze uruhinja mu ruhinga rwa Kinihira imwe yateze se basora agahinde heje musa ngabo yanze abatutira batongana ngo ntibaturana yanga urugo ruvuga umugore ngo mu gitondo yavuga umuro ngabo we nkundira dore nza bifite amabere atunga abashumba ku ishyamba bakazana baziganiye kugemura ngo dore umurera abana inkunga ngiyaba itica umugambi ndatirwa bahize umujyanama n'inka ya ntabwo umuhungu arihumbye bwa kera igahundagara mwarimo nzobe mwe yanze umugaragu mu ruhinga bagina bavuga ngo uriye kwe kugira ziravuga ngo uriye ifite amabere ngo dore nzobe ifite amabere mukondo utebeje mwibondo umukobwa wayinyoye akazayigaramira mwarimo na rutare rutebeje umukondo mwibondo umuhungu warinyoye asanga kirima nzira kwase kijingi nyanga itaramushembu ngo dore ngigira hirengeye ngo kurizi bangu yanjye gumuhinga nayo nza mubanza zivuga amazina nk'umutahira amazuga navuga ngo ntaye yawe data rero nk'uko twabigenzaga dore iyi nkuyo n'inka zawe kandi dawe data rero iyi nkuyo irimo utwatsi dutatu umushishiro umuhinya ndetse n'umucaca umushishiro uzatuma inka zacu zikomeza gushisha umucaca uzatuma inka zidacikamo dawe data rero hari amahamba n'amazina y'izi Rwanda izo tworoye twanze ko zicikamo